igenzura riruzuza. Mu kiganiro n'abanyamakuru, Minisitiri w'Uburezi yashimangiye ko umwanzuro wo guhagarika mu gihe cy'icyumweru kimwe ibigo 57 bitujuje ibisabwa birimo aho kwigira hadahagije, uburyo bwo gutegura amafunguro buboneye ndetse n'isuku idahagije. Ni umwanzuro ukarishye iyi Minisiteri ivuga ko waje nyuma y'igenzura ryakozwe ku ya 13 na 15 z'uku kwezi kwa munani rigakorwa ku bigo 90. Dr. Eugene Mutimura uyoboye iyi Minisiteri ashimangira ko guhagarika ibi bigo biri mu rwego rwo kurengera uburenganzira bw'abanyeshuri. Niba umunyeshuri leta imutangira amafaranga yo kurya ku ishuri, wagereye ugasanga nta byo kurya biteguye cyangwa nta gahunda ihari rwose yo kubitegura, uwo munyeshuri nagera ku ishuri azaba yiteguye ate kugira ngo arye? Cyangwa niba hari umwanda ukabije ku ishuri, hamwe na hamwe bigaragara yuko ubuyobozi bw'amashuri buba bibifitemo uruhare, cyangwa niba mudasobwa zibitse umwana zigate, icyo ni icya mbere. Turaproteja uburenganzira bw'umunyeshuri. Aya mashuri tuvuga 57 tuyahaye icyumweru kimwe gusa kugira ngo abe yujuje ibyo tuyasaba ko babuzuza. Buri munyamakuru wese wafashe ijambo yabajije Minisiteri impamvu yafashe umwanzuro uhutiyeho kandi ukarishyeho gufunga ibi bigo mu gihe haburi iminsi ibarirwa ku ntoki ngo igihembwe cya gatatu gitangire. Hibazwaga niba bitazagira ingaruka ku banyeshuri. Minisitiri w'Uburezi Dr. Eugene Mutimura avuga ko ibi bigo byahagaritswe mu gihe cy'icyumweru bizongererwa iminsi yo gukomeza amasomo. Birasa nk'aho garagaza yuko kuba tubikoze amashuri hafi gutangira tubatunguye. Ntabwo tubatunguye, igenzura rihoraho kandi tuba twarabahaye information bihagije. Amashuri atazatangira itariki 20 ngira ngo azahabwa ikindi cyumweru nyuma kugira ngo akomeze yige ku buryo nta ngaruka bizagira ku banyeshuri. Ariko abatazitegura nk'uko bikwiriye tuzabakurikirana tubahane tubafatire ibihano. Biteganyijwe ko mu bigo byujuje ibisabwa bizatangira amasomo kuri uyu wa mbere, ibitujuje bisabwa byo bikazategereza icyumweru kimwe. Nta bihano bitomoye iyi Minisiteri y'Uburezi igaragaza bizafatirwa ibigo bitazubahiriza ibyo byasabwe kugira ngo byemererwe kwakira abanyeshuri. Ikivuga ni uko abayobozi babyo bazakurikiranwa nk'abirengagije inshingano. Didas Niyibizi, Flash TV, i Kigali.